tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku kunyigisho kiriziya tugezeho tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya bavandimwe bakunze baradiye mariya rwanda ijwi rya gikirisitu riguherekeza aho uri hose nimugire amahoro y'imana kirisitu yeza kuzwe bifurije ikaze mu kiganiro tumenye igisho za Kiliziya aho uno munsi tugiye gukomeza kwibanda ku ngingo ireba no guhamya kwemera kwa gikirisitu igira iti yezu kirisitu yasamwe mu bwa mutagatifu ha bya rwanda bikiri mariya tukaba turi bwibande ku gice kivuga ku mayobera cyangwa amabanga y'ubuzima bwa kirisitu reka dutangire ikiganiro twiyambaza aroh mutagatifu tunatega amatwi ijambo ry'imana ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri rwino roho mutagatifu usanganye imitima y'abakwemerera bagukunde wohereza aroho wawe byose bishya n'isabune guhinduka dusabe umwanya wamenyesheje abakemereraho mutagatifu turagusaba ubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka ku bwa yezukirisite umwami wacu amen bavandimwe mu bakunzi ba radiyo ya rwanda mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa wa kabiri murongo wa cumi na kane n'umurongo wa makumyabiri na kabiri kugeza ku murongo wa makumyabiri na kane peteri ntumwa mu nyigisho ye atubwira ibya yezukirisite asa nkaho avuga mu magambo avunaguye mu ncamake y'ubuzima akavuga inshamake y'ubuzima bwa yesu kirisitu yezwi na zareti mwanditse mutagatifuruka aragira ati nuko peterohagararanye na ba cumi n'umwe ararangurujwe ati yemwe bayisiraheri nimutega amatwi amagambo yanjye yezwi na zareti uwo muntu imana yemeje muri mwe imukoresha ibitangaza ibikorwa n'ibimenyetso bikomeye rwagati muri imwe kuko mubizi ubwanyu umuntu rero bikurikije umugambi udakuka w'imana amaze gutangwa mwaramwishe ku musaraba amaboko y’abagome. ariko imana yaramuzuye imubohora ku ngo z’urupfu kuko bitashobokaga ko rumuherana bava n'imwe bakunze ibaha radiyo nkuru rwanda muri ano magambo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa turumvamo ubuzima bwa yesu kirisitu Yezu kirisitu yigize umuntu akora mu hantu hazwi nka zaret mu buzima bwe yatangiye ubutumwa bwe atanga ibimenyetso ndetse akora n'ibitangaza byinshi agenda hose agira abantu neza imana imutangaho ubuhamya ko ari umwana wayo ariko bamwe mu bakuru b'idini ya kiyahudi bamugiriye ishyari baramugambanira baramutanga nuko arababara arapfa arahambwa ariko ku munsi wa gatatu arazoka bavandimwe twifashishe gatigisima kiriziya gatolika dukomeje ibiganiro bidufasha gucengera ukwemera kwacu turimo kwibanda ku gice cya mbere cya gatigisima kiriziya gatolika kirebana n'uguhamya ukwemerera akaba ari igice gisobanura indangakwemerana n'amahame kwacu nk'abakirisitu Gatolika. twahere kuganira ku ngingo zo mu mitwe inyuranye yo mu gice cya mbere igice kigira kiti ndemera twemera twaganiriye ku kwemera nk’ingabire y'imana mu gice cya kabiri kirebana no guhamya ukwemera ukwemerakwagikirisitu twarebeye hamwe ingingo zo mu zigira ndangakwemerazigira imana data ushobora byose waremyejweho n'isi iboneka n'ibitaboneka uno munsi turakomereza ku ngingo igira iti nemera nemera n'umwana we Yezu jesucristo umwami wacu ngingo rero tukaba twaraganiriye ku bice bitandukanye twaganiriye ku gice kigira kiti yezu jesucristo umwana w'ikintege w'imana tuvuga ku gice kivuga kiti yasamwe ku bwaruhu mutagatifu abyarwa na bikira mariya uno munsi tuhatangira igice cyangwa ingingo irebana n'amayobera y'ubuzima bwa kirisitu amayobera y'ubuzima bwa kirisitu mu rurimi rw'igifaransa le misitere de la vie du christ cyangwa tukaba twavuga amabanga y'ubuzima bwa kirisitu mu rurimi rw'icyongereza akaba ari the misitires of christ's life nk'uko tujya twifashisha muri rozari nabwo mu iyo tuvuga ngo amibukiro, amiibukiro yo kwishima amibukiro y'urumuri amibukiro amibukiro y'ikuzo amiibukiro y'ububabare iryo jambo tuba tuvuga ngo amibukiro mu rurimi rw'igifaransa ni remisitere iyo tugenekereje tuvuga ko ari iyobera cyangwa se ibanga turavuga rero turatangira ingingo ivuga ku mayobera y'ubuzima bwa kirisitu limitere de la vide kirisite muri kiganiro muri kumwe na Padiri diriseni anefulemu umuyobozi wa gahunda za radiyo mariyo rwanda

bandi imwe bakunze ba nkuru y'u rwanda dukomeje ikiganiro tumenye igisho za kiliziya uno munsi tugiye kwibanda ku ngingo yo mu ndanga kwemera irebana no kwemera yezu kirisitu ingingo igira iti nemera n'umwana w'imana w'ikinege yezu kirisitu umwami wacu tukaba tugiye gutangira ku gice kivuga ku mayobera y'ubuzima bwa kirisitu le misitere de la vie du christ Bavandimwe ku byerekeye ubuzima bwa christ indangakwemera ivuga gusa amayobera cyangwa amabanga yo kwigira umuntu kwe isamwa n'ivuka ndetse na pasika Pasika ye ni umayobera ya Pasika ubwo tuba tuvuga ibabara ibambwa, urupfu imva ihambwa izuka no gusubira mu ijoro indangakwemera ntakivuga ku buryo butomoye ku mayobera y'ubuzima bwa yezo inazareti n'igihe yatangiye kwamamaza inkuru nziza ariko ingingo zo kwemera ku byerekeye kwigira umuntu kwa kwa yezu kirisitu na pasika ye zigaragaza ubuzima bwe ubuzima bwose bwa kirisitu ku isi avandimwe abanditse amavangiri mu isezerano rishya igice twavuga kibanza bahereyeho n'ikivuga amayobera cyangwa amabanga ya pasika bavuga ku ibabara ibabara urupfu ndetse n'izuka bya Yezu kirisito noneho nyuma twavuga noneho bongera basubira inyuma bareba ati uno wababaye agapfa agahambwa ariko akazuka ku munsi wa gatatu noneho n'indi iki igice kibanza kivuga noneho ku mayobera y'ivuka y'isamwa n'ivuka twavuga ko cyanditswe nyuma bityo rero ayo mayobera y'ivuka amayobera ya noheli ndetse na pasika adufasha aduhura umubiri noneho kumenya ubuzima bwose bwa kirisito bityo rero ibyo yeza nk'uko igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kibitubwira ibyo Yezu yakoze n'ibyo yigishije byose kuva mu ntangiriro kugira ngo ajya nko mu ijoro byumvikana hifashishijwe urumuri rw'amayobera ya noheli na pasika amayobera ya noheli na pasika adufasha gusobanukirwa ubuzima bwa Yezu kirisitu adufasha gusobanukirwa ibyo Yezu kirisitu yakoze yigishije, kuva mu ntangiriro kugeza ajya nko mu ijoro nk'ayo magambo wo mu gitabo cy'ibyakozwe ntumwa ari mu mutwe wa mbere wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri aho mwanditse mutagatifu rukagira ati tewufiri we mu gitabo cyanjye cya mbere nanditse ibyo Yezu yakoze n'ibyo yigishije byose kuva mu ntangiriro kugera ubwo ajya mu ijoro amaze guha intumwa yari yaritoreye amabwiriza ye abigishije roho mutagatifu mu kuzirikana ku mayobera cyangwa amabanga y'ubuzima bwa kirisitu reka duhere ku ngingo igira iti ubuzima bwose bwa kirisitu ni iyobera tuteravi di kirisiti e misiteli bavandimwe ibintu byinshi abantu bashaka kumenya by'amatsiko ku byerekeye zu kirisitu ntibigaragara mu mavanjiri amavangiri inkuru nziza yanditswe ishaka kudufasha kugera ku kwemera ntago ivangiri isubiza ibibazo by'amatsiko inyandiko zari zirimo cyane inyandiko zari zirimo ibintu cyane cyane by'amatsiko ndetse n'ibyo gukabya ntabwo izo nyandiko zakiriwe nk'inyandiko z'ivanziri ntabwo zashyizwe mu byanditswe bita agatifu bityo rero usanga nta cyavuzwe na busa ku buzima bwe inazareti cyangwa haravuzwe bikeya cyane ndetse n'uruhare runini rw'ubuzima bwe aho atangiriye kwigisha ntirwavuzwe mu rurimi rw'igifaransa batandukanya lavis kashe ubwo buzima bwa yezu i Nazareti kuva yavuka kugeza atangiye ubutumwa bwe ndetse noneho na akabona lavis public yatangiye kwigisha ku mugaragaro nabwo iyo ntangiriro ntago amavangira bivuga cyane cyakoze avuga nyine yatangiye avuga ku nyigisho yatanze ariko ku buzima bwe bwa yezu ntabwo amavangiri aricyo yibandaho dushobora kwifashisha nk'ibyo umwanditsi mutagatifu yohani avuga mu ivangiri mutwe wa makumyabiri mirongo mirongo itatu atubwira ko hari ibintu byinshi bitanditswe mu gitabo mu gitabo cy'ivangiri ivangiri kanditswe na yohani agira ati yezu yongeye guha abigishwa ibindi bimenyetso byinshi bitanditse muri iki gitabo ibyanditswe mu rero byandikiwe kugira ngo mwemere ko Yesu ari kirisitu umwana w'imana no kugira ngo nimumwemera mugire ubugingo mu izina rye ni ko mwanditsi umutagatifu yohani intumwa atubwira mu ivanjiri mu ivanjiri ya yohani nyine umutwe wa makumyabiri umurongo wa mirongo itatu n'umwe amavangiri yanditswe n'abantu babimburiye abandi kwakira ukwemera kandi bashaka kukugeza ku bandi kuko mwanditsi mariko abitubwira mu ivangiri uko yanditswe na mariko nyine umutwe wa mbere umurongo wa mbere aragira ati y'inkuru nziza yezu yuzu kirisitu umwana w'imana na none ivangiriro kanditswe na yohani umutwe wa makumyabiri n'umwe umurongo wa makumyabiri na kane aragira ati uwo mwigishwa niwe mugabo wemeza ibyo byose kandi niwe wabyanditse byongeye tuzi ko ibyo yemeza ari iby'ukuri ibyanditswe rero mu mavangiriro byaro kugira ngo twemere ko yezu ko yezu ari kirisitu umwana w'imana no kugira ngo nitumwemera tugire ubugingo ntago harimo ibitumara amatsiko ntago ari cyo ntago ari ari umutagatifu ubishatse kuko ari we wabwirije wayoboye abanditsi batagatifu rero icyo ijambo ry'imana rimaze ni ukugira ngo twemere ko yezu ari kirisitu kandi nitumwemera tugire ubugingo bwiteka bamaze kumenya yezu babikesha ukwemera bashoboye kubona no kumenyekanisha ibiranga iyo bera rye mu buzima bwe bwose ku isi bahereye cyane ku ibanga rya pasika iryo banga rya pasika noneho ni urumuri rutumurikira tukamenya ubuzima bwe bwose ku isi utwenda yoroshwe akivuka kugera kuri divayi rura mu ibabara rye n’igitambo yasize n'igitambaro yasize mu mva igihe kizuka rye ibyo byose mu buzima bwa yezu ni ibimenyetso by'iyoberabyi by'iyoberarye mu birebana n'utwenda yoroshwe akivuka dushobora kwifashisha nk'ivangiri kanditswe na rukamutwa kabiri umurongo wa karindwi aho mwanditsa umutagati wagira ati bikira mariya byara umuhungu we w'imfura amworosa utwenda amuryamisha mu kavure kuko nta wundi mwanya ukwiye bari babonye aho na none mwanditsi mutagatifu atubwira ko yezu kirisitu ku musaraba bamuhaye divayi irura dushobora kwifashisha ivangiri na mata y'umutwe makumyabiri na karindwi mirongo mirongo ine n'umunani aho mwanditsi mutagatifu agira ati ako kanya umwe mu bo muri bo yiruka ajya gufata icyangwe akivika muri divayi irura maze agitunga ku rubingo aramuhereza ngo anywe nanone mwanditse umutagatifu yohani atubwira ko mwumva simoni petero ndetse na yohani bagiye kureba mu mva bagiye kureba mu mva basanga harimo igitambaro baramupfukije kirambitse mu mwumva yezota kiri mwumva ahubwo yazutse mwanditse Mutagatifu Yohana hantu aragira ati simoni wari umukurikiye abarahageze yinjira mu mva abona imyenda irambitse n'igitambaro bari bapfukishije umutwe we kitarambitse hamwe n'imyenda ahubwo kizingiye kwacyo ahandi hantu mu bimenyetso bye mu bitangaza yakoze n'amagambo ye byagaragaye ko ari we ubusendere bwose bwa kamere mana utuyemo mu buryo bw'umubiri ayo ni amagambo ari mu ibaruwa pawurint umwe yandikiye abanyakorosi umutwe wa kabiri umurongo wa cyenda kubera iyo mpamvu kamere muntu ye igaragara nk'isakaramentu ari byo kuvuga ikimenyetso n'igikoresho cya kamere manana ye n'icy'umukiro yazaniye abantu ibigaragara mu buzima bwe ku isi bigeza ku iyobera ry'ibitagaragara mu kuba umwana w'imana no ku butumwa bwe bwo gucungura abantu kamere muntu ya yezu kirisitu ni ikimenyetso gitagata ni isakaramenti isakaramenti niyo bivuga ikimenyetso yezu kirisitu yigize umuntu bityo igize umuntu araducungura kamere muntu ni ikimenyetso ni nk'ikimenyetso cyangwa n'igikoresho cya kamere imana ye ndetse n'ikimenyetso n'igikoresho cy'umukiro yatuzaniye twebwe bene muntu nkoni twebwe twebwe abandi umwe bakunze baraduye mariya rwanda dukomeje ikiganiro tumenyesha za kiliziya aho uno munsi turimo kwibanda ku ngingo mu nka igira iti nemera na yezu kirisitu umwana w'ikinigi w'imana wasamwe ku bw'abwari umutagatifu habyarwa na bikira mariya tukaba tugeze ku gice kivuga ku mayobera y'ubuzima bwa kirisitu remisiteri do lavis du kirisiti uno munsi twatangiye ku kuvuga ko ubuzima bwose bwa kirisitu ari iyobera cyangwa ari ibanga turavuga gusa uno munsi noneho reka kuri iyo ngingo tuvuge ko ku bimenyetso rusange biranga amayobera ya yezu ibimenyetso rusange by'amayobera ya kirisitu mu rurimi rw'igifaransa

ubuzima bwose bwa kirisitu buhishura imana data amagambo ye n'ibikorwa bye ituze ituzerye n'ububabare bwe imibereho ye n'imivugire ye byose bihishura imana data cyangwa byerekana imana data ariko hakaba umwe ni umupesona w'imana data undi akaba umupesona wundi imana mwana yezo rero kubera iyo mpamvu ashobora kuvuga ati wambonye aba yabonye na data nk'uko yivangiriye uko yanditswe na yohani ibidusobanurira mu mutwe wa cumi na kane murongo wa cyenda na se imana data nawe akavuga ati uyu ni umwana wanjye nihitiyemo mujye mumwumvira umwami wacu umwami wacu yezu kirisiti wigize umuntu kugira ngo arangize ugushaka hasi ibimenyetso by'amayobera ye n'ubwo ari bike bitugaragariza urukundo imana idukunda dushobora kwifashisha nk'ibaruwa yandikiwe abahebureyi, umutwe wa cumi umurongo wa gatanu kugeza ku murongo wa cyenda aho mwanditse mutagatifu avuga amagambo twavuga ya yezu yezu ubwo ntabwo agira ati nuko ndavuga nti ntidorendaje kuko ari nge uvuga mu muzingo w'igitabo ngo nkore gushaka wawe dawe umva ko abanje kuvuga ati twanyuzwe cyangwa ngo ushimishwe n'amatoro n'ibitambo bitwikwa bihongerera ibyaha nyamara biturwa uko biteganywa n'amategeko bityo rero umwana umwami wacu ibigize umuntu kugira ngo arangize gushakwa se ibimenyetso by'amayobera ye nubwo ari bike bitugaragariza urukundo imana idukunda ubuzima bwose bwa kirisitu ni iyobera ry'ubucunguzi mbere na mbere n'iyobera ni ubuzima bwose bwa kirisitu budushyirira imana data ikindi ni uko ubuzima bwose bwa kirisitu ari iyobera ry'ugucungurwa kwacu cyangwa iryo bera ry'ubucunguzi bwa bene muntu dute lavis du christ imisitire de la mu rurimi rw'igifaransa ugucungurwa kwacu tugukesha mbere na mbere amaraso ye yameneye ku musaraba ariko iryo bera rikigaragariza mu buzima bwose bwa christ mu kwigira umuntu kwe yigize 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 umukene maze adukungaharisha ubukene bwe mu buzima bwe bwa mbe bwe mbere yo gutangira kwigisha no mu kuno no gukumvira kwe yakuyeho ukutumvira kwacu mu ijambo rye risuku risukura abamwumva mu gukiza indwara no mu kwirukana amashitani yatuva yatwunamuye mu ntege nke zacu yigerekaho indwara zacu mu izuka rye yatugize intungane nk'uko umwanditsi mutagatifu umwanditsi mutagatifu paul abivuga mu ibaruwa yanditse abanyaroma mu mutwe wa kane murongo makumyabiri na kane kugeza ku murongo makumyabiri na gatanu agira ati natwe niko bizamera twe twemera uwazutse mwapfuye yeze umwami wacu watangiye ibyaha byacu akazokera kutugira intungane ubuzima bwacu bwa kirisitu ni iyobera mu by'ubucunguzi mu buzima bwe bwose mu bikorwa bye byose byerekana icyo gikorwa cyo gucungura mwene muntu byose rero uko guhera ku isamwa kugera asubiye mu ijoro byose ni iyobera by'ubucungurwa kwa bene muntu ikindi kandi ubuzima bwose bwa kirisitu ni iyobera no kwikoranyirizaho ibintu byose tutira fedi kirisiti emisitire do rekabitirasiyo ibyo yakoze byose ibyo yababuze n'ibyo yababaye byose byari bigamije gusubiza muntu wacumuye ubutorwe bwe bwa mbere koko rero irene asobanurira ibanga muri aya magambo igihe afashe umubiri akigira umuntu yakoranyirije muri we amateka yose y'abantu kandi aduha umukiro bidatinze ku buryo icyo twari twaratakaje muri adamu ari cyo kuba twara rimwe mu ishusho ry'imana no mu misisira yayo twaragisubijwe muri gisubijwe muri kirisitu niyo mpamvu christ mu buzima bwe bwose yavuguruye ubusabane bw'abantu bose n'imana yongeye kutwungana data adusubiza isura y'abana b'imana niyo mpamvu yezu christ yitwa Adamu adam adamu wa mbere umuntu wa mbere ntago yumviye imana yasuzuguye imana ashaka kureshya nayo ariko yezu christ adamu wa kabiri Adamu mushya yarumviye ageza aho gupfa apfiriye ndetse ku musaraba bityo rero yongera kutwunga n'imana adusubiza adusubiza ubuzima adusubiza ubugingo nanone mukomeza kuvuga ku ubuzima bwa ku mayobera y'ubuzima bwa kirisitu dusoreze ku ngingo giriti ubumwe dufitanye n'amayobera ya kirisitu mu nyandiko redemitori ominis mu rurimi rw'ikiratini mu gihe mu kinyarwanda tukaba tugendekereje twavuga ko ari kirisitu umuki z'abantu inyandiko akaba ari iya mutagatifu papa yohani pawuro wa kabiri muri iyo nyandiko mutagatifu papa yohani wa papa yohani pawuro wa kabiri aragira ati ubukungu bwose bwa kirisitu bwagenewe abantu bose kandi bukaba rusange kuri bose kirisitu ntiyabereyeho we ubwe ahubwo ntitwebwe yabereyeho kuva mu kwigira umuntu kwe ari twebwe agirira no kugira ngo dukire kugeza ku rupfu rwe azize ibyaha byacu no mu isuka rye atugira intungane bityo rero hari dufitanye ubumwe n'amayobera ya kirisitu hari isanu muri rurimi rw'igifaransa hari kominiyo hagati yacu ndetse n'amayobera ya kirisitu cyangwa n'amabanga ya kirisitu yezu kirisitu ntabwo yabereyeho we ubwe ahubwo byose ni ukugira ngo ntitwebwe abantu no kugira ngo dukire byongeye kandi cristo ni umuvugizi wacu imbere y'imana data abereyeho kutwingingira iteka kutwingingira iteka ryose mu byaranze ubuzima bwe bwose n'ibyo yababaye rimwe rizima ari twagirira ni muzima iteka ryose akaba duhagarariye ubu ubungubu imbere y'imana abavandimwe bakunze ba radiyo mariya rwanda turimo gusoza ku ngingo ivuga ku mayobera y'ubuzima bwa kirisitu tuvuga ku bumwe buri hagati yacu twebwe abantu ndetse n'amayobera ya kirisitu yezu kirisitu ntiyabereyeho we ubwe ahubwo ni twebwe yabereyeho mu buzima bwe bwose yezu yigaragaje ko urugero tugomba gukurikiza Yesu ni umuntu utunganye yezu ni intungane y'imana uduhamagarira kumubera abigishwa be kumubera abigishwa no kumukurikira kubwo kwicisha bugufi kwe yaduhaye urugero tugomba gukurikiza ku isengesho rye adutoza gusenga ku bwo bukenebwe aduhamagarira kwemera nta gahato ubukene n'ibitotezo ibyaranze ubuzima bwa kirisitu byose aduha ubushobozi bwo kubibamo muri we kandi nawe akabibamo muri twe yezukirisitu imana rwose n'umuntu rwose ntago ibyo atwigisha abitwigisha mu magambo ahubwo abitwigisha mu magambo gusa ahubwo atwigisha mu mvugo ndetse no mu ngiro bityo rero ubuzima bwe aduha ubusho ibyaranze ubuzima bwe aduha ubushobozi bwo kubibamo bwo kuba bwo kumwigana ngira ati ni mu ndereho kubibamo muri we niwe wifuza we ukomeza ubuzima bwe muri twe natwe tukaba twavuga nka paul totine singe uriho ahubwo ni christ uri muri nge igihe tumwemereye agatura mu mitima yacu akadukoresha tukaba ibikoresho bye duhare ubu bushobozi bwo kubaho ubuzima bwe muri we kandi nawe ibyaranze ubuzima bwe akabibamo akabibamo muri twe by'umwihariko muri bya bihe bikomeye tukemera tukunga ubumwe n'ububabare bwe maze umubabaro yacu natwe tukayunga ku mibabaro ye ikaba igitambo gikiza tukunga imibabaro yacu ku bubari bwe ku musaraba noneho natwe tukagira uruhare ku gitambo cye atari uko igitambo cye hari ikibuzeho ni igitambo kizima Imana ariko natwe aduha ubwo bubasha aduha kugira uruhare kuri uko gukiza mwene muntu mu kwigira umuntu umwana w'imana yunze ubumwe na buri we na buri na buri muntu wese duhamagarwa kuba umwe nawe ubumwe kuba umwe hamwe nawe ibyaranze kwigira umuntu kwe ari twagirira kandi bikatubera urugero aduha kubigiramo uruhare kuko turi ingingo z'umubiri we yezu kirisitu yesu kirisitu ni umutwe wa kiliziya twese tukanaho twebwe tukaba ingingo z'umubiri umwe ari wa kiriziya kirisita akayibera umutwe twese rero turane kuba ingingo nzima z'umubiri we z’umubiri we Mutagatifu viyohane w'udesi aragira ati tugomba gukomeza no kunonosora muri twe imibereho n'amayobera bya kirisito kandi tukamusaba ubudahemwa kubyuzuza no kubinonosorera muri twe no muri kiliziya ye yose koko rero umwana w'imana afite umugambi wo kubigiramo uruhare kumenyekanisha no gukomeza amayobera ye muri twe no muri kiliziya ye yose ku bw'ingabire ashaka kuduha no kubw’ibikorwa ashaka kudukoreramo ayo mayobera ni muri ubwo buryo ashaka kuyanonosorera muri twe bavandimwe bakunze baradiyo mariya rwanda dusoreje hano ikiganiro kibandaga ku kuvuga ku mayobera y'ubuzima bwa kirisitu yezu kirisitu yifuza gukomereza ubuzima bwe amayobera y'ubuzima bwe muri twebwe tumukingurire rero atahe imitima yacu maze tumubere ibikoresho bye reka rero turugane ku musozi w'ikiganiro cy'uno munsi mwese rero imana ibaha umugisha mwari kumwe na Padiri dirise na umuyobozi wa gahunda za radiyo mariya rwanda murakoze ntaho ubutaha tumenye inyigisho za kiliziya urashaka gusobanukirwa n'amahame ya kiliziya waba se ugishidikanya ku kunyigisho kiriziya tugezeho tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za kiliziya